Muri ekipe ya Rayon Sport, amakuru mashya nuko umutoza w'umunya Senegal yamaze gusaba ikintu kimwe ekipe ya Rayon Sport. Icyo kintu nikitaboneka, uyu mutoza birarayikiri ko atazasinyira ekipe ya Rayon Sport. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, ikintu tugiye kureba. Ese icyo kintu umutoza ari gusaba kiraza kuboneka? Bimeze bite? Ese ni igiki? Abakunzi ba Rayon Sport, nizere ko mufite amatsiko. Uyu mutoza amaze kuvuga ati: "Iki kintu nikitaboneka, biragoye ko naza gutoza ekipe ya Rayon Sport." Ariko uyu mutoza afite n'iyindi offre. Ndababwira byinshi kuri uyu mutoza. Ikindi ndababwira ni uko Perezida Tadeyo aho yiturije yamaze kumenya ko ashobora, cyangwa se birashoboka ko hari bamwe mu bagabo bo muri board bashobora kuba bari kugira gute, kugambana kugira ngo uyu mutoza atazasinyira ekipe ya Rayon Sport. Ndaza kubabwira iby'iyi nkuru nayo. Ariko ikindi uyu mutoza tukimuriho ni uko hari impamvu imwe yonyine yari agiye kuza gutoza ekipe ya Rayon Sport. Hari ikintu yari ashaka muri shampiyona y'u Rwanda. Ubwo rero ndagenda ngaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye, uburyo bari gutegura match ya Marine muri iyi weekend. Ni match ikomeye cyane. Umutoza Aruna Feruz nawe agomba gukomeza kugaragaza ko ari umutoza uri sérieux cyane. Iyi match nayitsinda, biragaragaza ko ari umutoza ukomeye cyane. Marine i Rubavu ntabwo biba byoroshye. So rero ngira ngo inkuru nyamukuru ni uyu mutoza w'umunyasenegali. Ubundi byari biteganyijwe ko azaza akaba areba ekipe, akaba areba imitoreze, akaba areba abakinnyi ifite, ariko uyu mutoza avuze ati iby'amafaranga bari barumvikanye byararangiye, ariko hari ikintu yagize gute, yasabye. So ngira ngo rero ni ibyo ngiye kuba nagarukaho, tuganire nk'abakunzi ba Rayon Sport. Ese kubera iki harimo abantu bashaka kugambana kugira ngo uyu mutoza atahasinyire ekipi ya Rayon Sport? Ariko turebera hamwe, ese araza cyangwa ntabwo araza? Bimeze bite? So rero ngira ngo twatangira neza cyane. Twatangira neza cyane kuri uyu mutoza. Rero uyu mutoza, icyo wamenya nk'umukunzi wa Rayon Sport, imwe mu mpamvu yari igiye gutu cyangwa se yatumye atekereza kuza gutoza ekipe ya Rayon Sport, ni nyuma yo kumva amakipe yo muri Sudan agiye kuza gukina shampiyona y'u Rwanda. We yexpectinga ko shampiyona wenda ishobora kuba igiye gukomera, akazabona wenda n'amakipe yisumbuye mu gihe yaba yakoze ibitangaza muri ekipe ya Rayon Sport. Ariko ikindi ni uko muri ekipe ya siporo harimo Abanyasenegali bakoresha ururimi rw'Igifaransa bumvikana. Ibyo nabyo ni ikindi kintu kiba gikomeye cyane, ndetse n'abandi bakoresha ururimi rw'Igifaransa, ba Pavelh Ndzila, ba Adama Bakayoko, ndetse n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye benshi nyine, ku buryo bishoboka ko bazajya bumvikana neza cyane. So rero ni imwe muri ibyo byatumye uyu mutoza yifuza wenda kuba yaza kugira gute, gutoza muri shampiyona y'u Rwanda. Ariko ku makuru mashya za ndani, uyu mutoza ari gusaba ekipi ya Rayon Sport, cyangwa se Tadeyo niwe perezida, yashatse kubaza cyangwa se kugira bimwe mu byo asaba, anyura kuri perezida wa ekipe. Uyu mutoza ari gusaba ko Rayon Sport byibuze yaba ifite academy, bakazamura abana bakaza muri ekipe nkuru ya ekipe ya Rayon Sport. Byumvikane neza, uyu mutoza yavuze ati: "Nshaka videwo munyereke ahantu ekipe y'abato ba Rayon Sport bitoreza, kugira ngo nzaze mfate iyo ekipe ihari, noneho njye kureba n'abana bato aho bakinira, ndebe ko najya mbonamo talent cyangwa se najya mbonamo abandi bakinnyi bagiye batandukanye." Ba bana nyine bakiri bato, kuko uyu mutoza murabizi cyane ko yakuze cyangwa se yakunze gutoza ama ekipe y'abakiri bato, batarengeje imyaka 17, 18, 20. Uyu mutoza rero icyo kintu ari kugisaba perezida wa Rayon Sport. Sinzi ngo biragenda bite, nimba arazana ya yindi ikinira mu Nzove, sinzi. Gusa uyu mutoza nicyo kintu yasabye, yavuze ati: "Mutanyereka academy sindaza." Avuze ati: "Njye ndashaka ko mwanyereka abana ahantu bitoreza, nkareba, munyereke video yonyine, munyereke abana bakina, inze nzajya nongeramo abandi bakinnyi b'abana, ngenda nzamura ngenda nzamura talent." Ngo nicyo kintu ashaka ko azagira ekipe byibuze mu myaka 2 hazagaragaramo abana bakiri bato nyine bafite talent, kubera ko uyu mutoza nyine arabimaintaininga neza cyane, arabyumva cyane. So, ariko indi nkuru, murabizi ko muri iyi minsi sinzi igihuha cyaje ngo uyu mutoza ngo agiye kuba yazanwa, cyangwa se uri kumurambagiza ni Mupenzi Eto. Mupenzi Eto, uyu mutaramu wibera muri APR. Ku makuru ava kuri perezida ni uko rwose cyari igihuha. Ugiye kumuzana ni uwazanye Fall Ngagne, ni uwazanye Youssou Diagne, ni uwazanye Omar Gning, ni uwazanye Khadimou Ndiaye. Ariko bikavugwa ko hari bamwe mu bagabo bari muri board bashobora kuba bari gutuma uyu mutoza ashobora kutaza. Bagenda bamubwira ibintu byinshi, bati ekipe ntihemba, nyine ibintu nyine bishobora gutuma ekipe, cyangwa se bishobora gutuma umutoza atifuza kuza muri iyo ekipe. Ku makuru rwose nabwira abakunzi ba Rayon Sports nuko rwose ari bamwe mu bagabo batifuza ko uyu mutoza aza gusinya ekipe ya Rayon Sports, wenda bitewe n'uko uburyo akomeye, cyangwa se uyu mutoza arakomeye mwabana, uyu mutoza ni umuhatari cyane. Hari bamwe mu bagabo rero bari kugenda bashaka kugira gute? Kwegamira Tadeyo kugira ngo atagomeza kugenda akora ibintu abakunzi ba Rayon Sports bishimiye, bakaba mu binyuma cyane. Ntabwo biba byoroshye mw'abantu, mwaba harimo ibitugu hariya mu bayobozi, abarimo gusunikana, abarimo gupezanya. Tadeyo rero ari ahangaha nawe, ubwo nyine nicyo gihe ngo nawe yigaragaze kugira ngo abakunzi ba Rayon Sports mumenye ngo ese Tadeyo bategetse gusinyisha Mohamed Sheri ku ngufu, Tadeyo bategetse gusinyisha Narindwe Mabure ku ngufu, Tadeyo bategetse gusinyisha Idrissa Kouyaté ku ngufu, ese araza kureka uyu mutoza agende gutyo? Kuko amahirwe yatangiye kuba yagira gute? Yatangira kugabanyuka. Kandi uyu mutoza ni umutoza mwiza cyane. Ibi kuza yari yabyemeye, barumvikanye ibintu byose, ariko uyu mutoza amahirwe yo kuza arimo agenda agabanyuka. Tadeyo rero nicyo gihe ngo yigaragaze, nicyo gihe ngo agaragaze ko nawe hari ikintu yakora mu gihe ageze muri cyangwa se muri situation itamworoheye. Ariko ikindi wenda muri Senegal, indi nkuru wenda ishobora kuba yerekeranye n'uyu mutoza ni uko muri Senegal bari gushaka directeur technique. Uyu mutoza ni umwe mu batoza batatu, bane bari gutekereza kuba bamutoranya, cyangwa se yatoranywa akaba yaba directeur technique nyine muri football yabo. Uyu mutoza rero ari muri bane bashobora kuba bagira gute? Babona uwo mwanya, ariko yifuza kuza muri Rayon Sports. Ikintu kimwe gusa akeneye videwo igaragaza academy ka Rayon Sports, ku buryo bashobora kuba bazamuramo abana. Ariko se sinabonye hari ikipe ikina muri under 20 ya Rayon Sports? Sinabonye hari ikipe bafite no yaba bagende bashake video, bagire gute? Bamwohereze aze atoze Rayon Sports. So rero kuri uyu mutoza rero nyine, mu gihe azaba yaje, azatoza guhera tariki ya 13. Ikindi wenda ni uko Afahmia Lotfi nawe muri gahunda yo kwirinda ko yabateza ibibazo, muri iki cyumweru hagati yo kuwa mbere no kuwa kabiri nawe baramuhembye amezi 2 kugira ngo atazateza ibindi bibazo. Tade arimo arafunga détail, bamukubise miliyoni ze 10 kabisa, amezi 2. So rero ni ibyo ngibyo muri Murera nabambwiyeho, abakunzi ba Rayon Sports. So rero mugire ibihe byiza cyane.